Muraho neza, abakunzi b'Inkuru Nshyashya TV. Nanone rero tutabatindiye, reka tubahereze igice cya karindwi, naricyo cya nyuma, gisoza amateka ya Napoleon Bonaparte. Nanone rero ndanezerewe cyane ko ukomeje gukurikira amateka ya Napoleon Bonaparte wa mbere kugeza ku gice cya karindwi, ndetse aricyo gisoza. Twasoje igice cya gatanu ubwo Napoleon yapfiriye mu buhungiro ku kirwa cya Saint Helena mu 1821, amaze gutsindwa i Waterloo, agasiga inyuma ubuzima bwuzuyemo intambara, ubutegetsi n'amateka ahindura isi. Ubu tugiye kukugezaho igice cya karindwi, ari nacyo gisoreza iyi nkuru yacu ndende, tuvuge ku byo yasize, ubutumwa bw'ubuzima bwe, nuko azirikanwa mu mateka. Amateka ya Napoleon Bonaparte wa mbere, igice cya karindwi, umurage nuko azirikanwa. Umurage wa Napoleon mu Bufaransa no ku isi. Nubwo Napoleon yaranzwe n'intambara nyinshi no kwigarurira ibihugu, hari byinshi byiza yasize ku gihugu cye ndetse no ku isi yose. Code Napoleon, cyangwa icyo twita Code Civil, ni itegeko nshinga rishya yashinze mu 1804, rigena uburinganire bw'abantu imbere y'amategeko, ishyirwaho rya civil status, uburenganzira ku mutungo n'uburenganzira ku miryango. Iri tegeko ryakwirakwiye mu bihugu byinshi kandi rigenderwaho kugeza n'ubu. Amashuri ya leta: yashinze cyangwa yashyizeho uburyo bw'amashuri y'igihugu, icyo bita lycée, aho abanyeshuri bigiraga ibintu bigaragara byerekeranye n'amateka, siyanse, imibare n'ubuyobozi, atari ukwiga gusa ibijyanye n'idini. Banki Nkuru y'Igihugu: yashinze Banque de France igamije kugenzura ubukungu no guhagarika umuvurungano w'ifaranga. Nanone ikindi, kugarura ituze: Napoleon yaciye inzangano z'amadini, ashyira umukono ku masezerano na Kiliziya Gatolika, Concordat, 1801, ahindura igihugu gitandukanye n'icya revolution y'amaraso. Uko isi imwibuka: umubiri we watashye mu Bufaransa. Napoleon yapfiriye ku kirwa cya Saint Helena mu 1821, ariko mu 1840 umwami Louis Philippe yasabye ko umurambo we uzanwa i Paris. Ubu ashyinguye mu cyubahiro muri Les Invalides, ahantu h'icyubahiro mu murwa mukuru wa Paris. Ibikorwa bimwibutsa: hari ibiranga Napoleon henshi. Ibikorwa bimwibutsa: hari ibiranga Napoleon byinshi cyangwa henshi. Arc de Triomphe i Paris yubatswe mu cyubahiro cye, inzu z'amateka zirimo mu Bufaransa no ku kirwa cya Elba, amashuri, imihanda, ibigo n'inyandiko byinshi bimwitirirwa. Ibibazo n'ibiganiro bimuvugwaho: kugeza ubu Napoleon ahora ari mu biganiro by'amateka. Yari intwari cyangwa umunyabutegetsi w'igitugu? Yari intwari cyangwa yari umunyabutegetsi w'igitugu? Yaharaniye iterambere cyangwa kwigarura isi? Yari umucunguzi w'Abafaransa cyangwa yari icyago cy'i Burayi? Ibyo byose bituma amateka ye akomeza kuba urujijo ruvugwa na buri mugabo n'umugore ushishikajwe no gusobanukirwa ubuyobozi, ububasha n'amateka. Ubutumwa bw'ubuzima bwa Napoleon Bonaparte: Napoleon yasize amagambo agira ati: "Impossible is a word to be found only in the dictionary of fools." Ibintu bidashoboka ni ijambo rikoreshwa gusa n'abapfapfa. Ubuzima bwe butwigisha ko ushobora kuva hasi ugatera imbere, niyo waba utaravukiye mu muryango w'abami. Imbaraga, ubwenge no kwihangana bishobora kukuzamura aho abandi batekerereza ko bishoboka cyangwa ko yes. Ariko nanone ubusambo, bw'irasi n'inda nini bishobora kwangiza ibyo wubatse byose. Umusozo rero: Napoleon Bonaparte wa mbere yapfiriye kure y'iwabo, ariko ubuzima bwe bwanditswe mu mateka y'isi nk'umwe mu bantu bagize ingaruka zikomeye ku isi. Yari intwari kuri bamwe, umunyagitugu ku bandi, ariko umunyamateka w'isi yose. Ya, ndabakunda cyane mwe mwagize umurava ndetse na motivation, mukadutera support, subscribe, like, share, comment. Imana ibaha umugisha. Mwaradukurikiranye, ikiganiro turagisozanije, amateka ya Napoleon na arangiriye. Ndetse mwazatubwira n'undi muntu tubahereza inkuru ye, munyamateka, twayibategurira tukayibahereza uko imeze 100%. So ndabakunda cyane. Niho ubundi nakagarutse. Singiye kuvuga ko ngiye kugenda, kuko nzi neza ko hari ibyo ugiye kunsaba. Ubwo rero naha mu kanya tubonane. Ciao ciao.